Yes, reka mbasuhuze mbahe ikaze mu mwese tubana hano kuri Ibakwe Media TV. Nimyemerere enkubite mbangura mbabwira amakuru agezweho ku mutekano ku butaka bw'Iburasirazuba bw'igihugu cya Kongo. Intambara yongeye kubica biracika hagati impande zihanganye hagati ya M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC fatanyije na Wazalendo muri teritwari ya Uvira. Munyemerere duhere Uvira hongeye kubyuka urufaya rw'amasasu, hongeye kuvuka cyangwa se kubyuka intambara ikomeye. Uvira hubuye intambara nge nita iy'amagasa hagati impande zihanganye. Nimyemerere mbabwire ibyari byo. Ahangaha kuri ahitwa Kabunambo cyangwa se Kabunambo, ubwo biraterwa n'uburyo bivuga, hongeye kumvikana ibiturika by'amasasu. Ndaje mbabwire inkomoko y'iyi mirwano nuko yaje kugenda na situation y'umutekano muri uno mujyi wa Uvira. Bana natwe rero 5 kuri 5. Hanyuma indi nkuru nza kubabwiraho muri aya makuru turebera hamwe ibiri gutangazwa muri teritwari ya Uvira. Abazalendo birukanwe muri uyu mujyi. Bigenze biti abagomba kwasigara n'imbarwa, reka nze mbabwire impamvu nyamukuru. Hanyuma ikindi tugarukaho, murabizi ko hamaze iminsi hatangajwe ko utazashyigikira leta, ubwo navuga abanyekongo bo ngo kugabanyamurenge bahariye muri Kivu y'Amajyepfo, ko utazashyigikira leta azicwa. Nyuma y'uruzinduko rwa Jacques Kongolo, umujyanama wa Tshisekedi ngo mu by'umutekano yagiriye hariya mu Bibogobogo muri teritwari ya Fizi mu gace ka Bibogobogo, bikavugwa ko yahavuye yerekeza mu bindi bice, ariko hahise habaho guhamagaza abayobozi batandukanye mu marokalite hariya muri teritwari ya Fizi. Bahamagajwe Ibaraka, ntiharamenyekana impamvu nyamukuru, ariko bifitanye isano n'amabwiriza bagomba guhabwa nabo, ngo bagomba kuza bagaha abaturage kugira ngo bajye mu murongo wa guverinoma cyangwa se bajye mu murongo wa leta. Hatangiye icyo nakwita nka propaganda ku ruhande rwa guverinoma Kinshasa muri iyo gahunda yo gukundisha abaturage igisirikare cya Kongo na guverinoma, hirengagijwe ibikorwa abo baturage bakorerwa. Ubaka kanya hatangiye kugenda hafatwa abanyekongo bo ngo kugabanyamurenge bagizweho ingaruka n'intambara n'ibikorwa bya coalition, bakavugishwa amagambo atari mu cyerekezo cyangwa se bakavugishwa cyangwa se bagatangishwa ubutumwa badafite ku mutima. Ndaje mbabwire ibyari byo, mbabwire uko ibintu bimeze. Hanyuma turagaruka turebera hamwe andi makuru menshi agiye atandukanye. Uwitwa Colonel Ngoma Nzito ibyo yasabye Wazalendo nibyo tuzana byo akuba tugarukaho. Turebera hamwe andi makuru menshi agezweho. U Rwanda na Botswana byagiranye ibiganiro byiza rwose byagize ingaruka nziza cyangwa se byitezweho umusaruro ufatika. Ni hagati y'abaminisitiri b'abanyamahanga b'ibihugu byombi, mbere gato yuko n'abaperezida b'ibihugu byombi bagomba kuba baganira. Murabizi ko Perezida Kagame ategejwe hariya i Gaborone muri Botswana. Turabikomozaho turebera hamwe ibitwaro karahabutaka RDF ishobora kwibikaho bitewe n'iyi nkuru ituruka hariya mu gihugu cya Turukiya. General Mubaraka Muganga ni umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda, yasuye cyangwa se yitabiriye imurikagurisha ry'intwaro zikorwa na Turukiya. Ese u Rwanda ruraguramo intwaro? Reka nze tubivi muziri muzingo muri aya makuru. Icyo musabwa abavandimwe ni ukubana natwe kuva ku munota wa mbere kugera ku wa nyuma, kugira ngo mwumve neza uko situation imeze magingaya, kugira ngo mwumve neza uko ibintu byifashe. Ngaho rero mbere yuko tuyarambura kabisa, nyemerera unkandira hasi ndetse subscribe cyangwa se sabone, kugira ngo wiyongere cyangwa se wihe amahirwe, wiyongere mu muryango mugari w'abadahwema kubana natwe hano kuri Ibakwe Media TV. Nyuma yo gukanda subscribe unkandire kuri like, yes, bigaragare ko bikunda. Hanyuma iyo ni inkunga ikomeye YouTube ibona ko mu by'ukuri byo dukora bikunzwe kandi bikenewe ku isoko, hanyuma ikaturi komanda tukagira abantu benshi badukurikira. Ikindi ukande kuri share, usharinga abandi aho hasi ku gaheto, hanyuma usangiza abandi mu group ya WhatsApp birumvikana. Ikindi wadukora rwose washyira agatima muri comment ugatanga igitekerezo birumvikana. Yego, ibi byose ariko ukabikora mu gihe nawe ubwawe wumva wanogewe. Mu gitondo cya kare habyutse inkuru ikomeye cyane y'imirwano nakwita karahabutaka hagati ya M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.
ni intambara nabyita ko yaje isubyamo kubera ko iyi misozi ya Kabunambo ni imisozi yaranzwemo intambara ejo bundi mu kwezi kwa gatatu ubwo M23 yesuranaga na coalition twabigarutseho ni mu nkengero za Sanje ariko itandukaniro hagati y'iyi mirwano yabaye ahangaha Kabunambo ndetse niyabaye muri Werurwe nuko iyo yabaye muri Werurwe yo yibandaga ku muhanda route nationale numero 5 no kuvuga ngo n'uyu muhanda uva za Kamanyola werekeza za Ruberizi za Sanje Runingo Ruvungi Kiriba winjira Kavimvira na za Kalundu werekeza mu mujyi wa Uvira. Iyi ni imirwano noneho aka kanya bivugwa ko yabaye yibanda cyane icyo nakwita mu mbavuzi z'uwo muhanda uva mu bice bya Kabunambo. Haravugwa inkuru yakomeye cyane ahari muri kilometero 26 n'umujyi wa Uvira havuzwe advancing ya Wazalendo na FRDC bivugwa n'ingabo z'u Burundi byabaye akasa mutwe muri iki gitondo cyo kuri wa gatatu by'umwihariko mu duce twa Kigoro niba mbivuze neza Kigoro Kigurwe ahangaha naho habyutse urufaya rw'amasasu na Kabunambo nyirizina iri mu kilometero 26 mu majyaruguru y'umujyi wa Uvira ni muri Kivu y'Amajyepfo. Impande zombi zarasanye bavandimwe, impande zombi zesuranye bavandimwe. Amariterari yakoreshejwe muri uru rugamba byari imberenge. Uri wasitese hapfuye bangaye ntiharatangazwa imibare yabaguye muri iyi mirwano, ntiharatangazwa intego nyamukuru coalition yari ifite igaba ibitero kuri M23 hano Kigurwe, Kigoro na Kabunambo, ariko ngo yari imirwano ikomeye. Bivugwa ko coalition yari yizeye umusada w'amadrone ariko byaje kurangira drone zitabashije kugurukira muri biriya bice, birangira coalition ikubitiwe hasi ku butaka isubira inyuma. Bavandimwe nagira mbabwire ko aha Uvira umutekano ukomeje kuba muke cyane, ukomeje kuzamba. Ni Uvira igenzurwa na coalition FARDC, FDNB, Wazalendo ndetse na za FDLR n'abacancuro harimo n'abanyangola. Coalition yayisubije cyangwa se yisubiyemo mu kwa mbere ubwo M23 iri maze gutangaza ko isohotse muri uyu mujyi ku busabe bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umuhuza ndetse na Katari. Ariko kandi M23 ikaragiza uyu mujyi umuryango mpuzamahanga ariko bikarangira mu by'ukuri coalition cyangwa se igisirikare cya Kongo aricyo cyisubiriye mu bugenzuzi bw'uriya mujyi. Ubwo ku mugoroba ku munsi w'ejo nabwo hari habaye icyo nakwita intambara ikomeye. Amasasu yumvikanye kuri Avenue Kibondwe ni muri commune ya Mulongwe muri territoire ya Uvira ni mu mujyi nyirizina. Bikavugwa ko ubundi Uvira igira commune 3, igira commune Kalundu, commune Kavimvira na commune Mulongwe. Iyi commune Mulongwe rero irimo agace kitwa ngo ni Kibondwe. Aha Kibondwe amakuru arangaragariza ko habaye humvikanye amasasu akomeye cyane cyangwa se aremereye mu masaha y'ijoro. Byakekwaga ko M23 yaba yadivansinze kuri uyu mujyi, ariko ntabwo ariko byagenze. Ntabwo ari ARC cyangwa se Armée Révolutionnaire Congolaise cyangwa se ari amadubu yo muri MRDP y'Urwanda yari agabye ibitero hariya muri Uvira, kuko bigaragara ko M23 ku gutera Uvira bisa nk'ibitazigera byongera kubaho. Bijyanye n'ibyo sese ngo zibahuriza bavuga bati Uvira M23 ntabwo akakanya iyemerewe, ahubwo amakuru arangaragariza ko nugukozanyaho hagati y'abarwanyi bafitanye isano n'abagenerali nka Fieka Aduyi, uwitwa ngo ni Fieka Aduyi. Hanyuma uwitwa Fieka Aduyi abazalendo be cyangwa se ayoboye uyu general autoproclamé n'abayoboye bahanganye n'uwitwa n'abazalendo bayoboye n'uwitwa ngo Namutaga. Ni ibintu byashyize abasivile mu kaga gakomeye ndetse mu buryo budasanzwe. Ikiri kuvugwa aka kanya rero nuko muri ibi bice umutekano ari muke. Ni ibice bivugwamo mu by'ukuri ubugizi bwa nabi bukorwa na coalition uko bwije nuko bukeye. Ni ibice bivugwamo ubusahuzi bikorwa na Wazalendo. Ni ibice bivugwamo ubugizi bwa nabi bikorwa n'ingabo z'u Burundi, dore ko bica bagakiza, bica bagafata ku ngufu, bagasahura, bakagira ibiki. Ni ibintu bikomeye cyane ahangaha. Icyo nshaka kubabwira rero muri aya makuru nuko muri Uvira umutekano ni muke, ni mbarwa. Amakuru aravuga ko
Mu by'ukuri uko umutekano ari muke muri ibi bice bya Uvira, bigaragara ko igisirikare cya Kongo kiharindiye umutekano, ariko bigasa nkaho mu by'ukuri ahubwo gikongeza umutekano muke. Hamaze iminsi hatangazwa icyo nakwita ikikango ku ruhande rwa guverinoma cyangwa se ndetse n'abayobozi ba societe civile, bavuga bati tumaze iminsi tubona imyiteguro M23 iri gukora ahangaha isa naho bashaka kwisubiza Uvira, ariko badaciye kuri uriya muhanda route nationale nimero 5 uva Bukavu werekera mu bice bya Uvira. Bakavuga ko M23 iri kwitegura kwigarurira Uvira iturutse mu bice bya Remera cyangwa se inyuze mu bice bya Remera. Ahangaha rero ndagira mubwire ko ibintu bitoroshye. Iki gitero cyagabwe kibo ahangaha muri za Kabunambo, bikavuga ko gishobora kuba ari igitero cyari kigamije gufungura inzira, kuko kwa Risira shaka Preda Rusizi pe bakaniye barashaka ikibaya cya Rusizi kugira ngo abe ari bo bakiyobora bakigenzura, hanyuma babona aho batereka ziriya nkora amaraso za FDLR ndetse n'izi ngabo z'u Burundi na ziriya mbonera kure na bariya bageze P5 ndetse n'izindi ngabo bivugwa ko zizava muri za Tanzania, Afrika y'Epfo ndetse n'iza Kongo, birumvikana zishyigikiwe n'Ububirigi mu gutera u Rwanda. Ni kimwe nabyo mu byo wavuga ko bishoboka ko byateye mu by'ukuri kugaba ibitero kuri M23 hariya muri biriya bice. Ni imirwano rero tutaramenya ngo haguyemo bangahe, hapfuye bangahe, ariko mu by'ukuri umutekano wongeye kuba muke muri bino bice bya teritwari ya Uvira. Ni imirwano ibaye mu gihe uwitwa Ngoma Nzito, uyu nguyu uri umwe mu bajenerali autoproclamé muri Wazalendo, yagize gutya akora icyo nakwita gutera ikikango mu Wazalendo. Abenshi bavuze batese uku n'ukuri cyangwa yakinishaga abantu. Bivugwa ko uwitwa ni Colonel, ntabwo ari generali. Colonel Ngoma Nzito n'umwe mu bayobozi b'imitwe yitwaje intwaro ya Wazalendo mu mujyi wa Uvira, yasabye ko muri uyu mujyi hasigara gusa abo yise Wazalendo bukuri, ashimangira ko abiyitirira iri zina ariko batagira imyitwarire myiza bakwiye gusubira inyuma mu mashyamba cyangwa se bakava muri uwo mujyi. Yabitangaje ari Uvira ku munsi w'ejo mu gikorwa cyitabiriwe na Jacques Kongolo, n'umuvugizi wa Perezida Tshisekedi mu by'umutekano. Uwo muyobozi rero yarasoje uruzinduko yagiriye mu duce twa Bibogobogo rugamije gukangurira abaturage gukomeza gushyigikira leta ya Kinshasa ndetse no kwirinda gufasha imitwe yitwaje intwaro itemewe na leta. Mu ijambo rye, Ngoma Nzito yagaragaje ko hari igice cy'abiyita Wazalendo cyateshutse ku nshingano zo kurinda abaturage n'ibyabo. Avuga ko Wazalendo bukuri ari abaharanira umutekano w'abaturage ndetse bakabarinda kandi bakubahiriza uburenganzira bwabo, mu gihe abandi bashinjwa ibikorwa byo gusahura, kunyaga no guhungabanya ituze n'umunezero by'abaturage. Hanyuma yashimangiye ko gutandukanya abo mu by'ukuri gutandukanya abo Wazalendo mu by'ukuri abukuri nabi binyoma ngo byaba intambwe ikomeye mu kugarura icyizere hagati y'abaturage n'iyo mitwe isanzwe ifatanye n'ingabo cyangwa se ifatanye n'ingabo za leta. Ibi Ngoma Nzito abitangaje mu gihe amakuru aturuka mu baturage ba Uvira n'inkengero zahakomeza agaragaza ko umutekano ukiri muke. Hari ibirego byinshi by'abaturage bavuga ko bamwe mu barwanyi ba Wazalendo bagira uruhare mu kunyaga abaturage ibyabo ku gahato, kwinjira mu ngo bagasahura ibintu by'agaciro no gufata abantu ku ngufu mu buryo butemewe cyangwa se mu buryo buteye impungenge. Hanyuma ubwo ngubwo ibi kandi uyu bari kumwe Jacques Kongora aherutse mu Bibogobogo minsi birishize bavandimwe, yatanze ubuhamya, yahawe ubuhamya bw'ibikorwa coalition ikorera abaturage. Ubwo ni nyuma y'ubusabe yari yatangaje avuga ati turabamenyesha ko umuntu uzagaragara cyangwa se uzakomeza gushyigikira twirwaneho na M23 tukamumenya uwo tuzamwica, nicyo gihano gihari. Ibi yarabitangaje ndetse avuga ko hari uburyo hazagenzurwa nyirizina uburyo nyine abaturage baba baragiye mu murongo wa leta cyangwa se abakiri mu murongo w'umwanzi bakicwa. Iki gikorwa cyangwa se ibyo biganiro byakurikiwe no guhamagazwa kw'abayobozi bo muri ako gace ka Bibogobogo ndetse n'andi marokalite
n'amasheferi hariya mu bice bya Fizi, bahamagazwa ibaraka ngo bahabwe amabwiriza ajyanye n'ubundi n'ibyo bazaganiriza abaturage mu rwego rwo kubashishikariza kujya mu murongo wa leta no gushyigikira leta muri iyi ntambara. Ariko noneho icyaje gukurikiraho, zimwe mu ngingo nshaka kubabwiraho ni propagande noneho coalition yatangiye gukora izikoresha abo bantu banyazwe, biciwe, bakorewe ibikorwa by'ugizi bwa nabi, basenyewe mu buryo budasanzwe, by'umwihariko abahuye n'ingaruka z'intambara yabereye mu bice bya Kivu y'Amajyepfo. Ahangaha ni umwe mu banyamakuru witwa Daniel Micombero wo ku ruhande rwa guverinoma ya Kinshasa, yagaragaje video y'umuntu wo mu bwoko bw'abanyamulenge watotejwe, wababajwe, ariko agaragara n'agahinda ku maso, avuga ko nta gikorwa guverinoma ya Kongo ndetse na coalition kibi yigeze ibakorera. By'umwihariko reka turebe ibyatangajwe n'uyu nguyu wo mu bibokoboko cyangwa se mu bibogobogo. Avuga ko ngo ni ubuhamya buvuguruza ibirego by'itotezwa ry'abanyamulenge bahungiye mu Burundi. Muze kureba guverinoma Kinshasa iri ku gitutu gikomeye, iri gushyirwaho n'amahanga bijyanye n'ibikorwa by'ugizi bwa nabi ingabo zayo zikora. Noneho bikava ku kuba noneho nyuma y'uko ejo bundi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika habaye imyigaragambyo yamagana ubugizi bwa nabi bikorwa abanyamulenge, rwose propagande ku ruhande rwa guverinoma zirakomeje. Nyeka ko ari nimwe mu mpamvu ya ruzinduko rwa Jacques Kongolo. Ubwo buhamya rero reka mbubabwire, biratangaje cyane, biratangaje cyane. Aha ngo ni ahantu h'utudugudu ahari muri Fizi nyine muri Kivu y'Amajyepfo. Aha ngo haracyagaragara ibimenyetso by'imirwano iherutse kuhaba. Ngo nubwo bimeze bityo, mu biganiro n'abaturage ngo hagaragara indi nkuru itandukanye n'ivugwa na bamwe mu banyamulenge ba mu mahanga, bavuga ko ababo bari mu Burundi bahungiye mu Burundi bahunze intambara ngo bahigwa bukwari. Ubwo rero hari bamwe mu banyamulenge ngo baba hanze n'imbuga za propagande ngo zifitanye isano na M23 ngo na RDF, bavuze ko abanyamulenge bajya mu Burundi bafungwa cyangwa se bakicwa. Ariko ngo ubuhamya bwinshi bwakusanyijwe ku kibuga burabivuguruza, ngo haba ku bantu basubiye mu byabo nyuma yo guhunga intambara guhunguka batahutse, ndetse n'imiryango yanyuze mu gihugu cy'u Burundi. Ubwo rero ngo amakuru aturuka mu baturage ahuje avuga ko abanyekongo ibihumbi byinshi cyane, harimo n'umubare munini w'abanyamulenge bari mu Burundi ubu nyuma yo guhunga imirwano muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kimwe n'abandi bo mu yandi moko. Ngo abaganiriye n'abashakashatsi ngo nta n'umwe wavuze ko hari imfungwa rusange cyangwa se kwicwa byibasiye abo bantu, ahubwo ngo benshi bavuga ko bakiriwe neza mu buryo bw'ubutabazi kandi bafite umutekano usesuye, ngo babikesheje cyangwa se babikesha ingabo za Congo FARDC, Force Armée de la République démocratique du Congo, n'izo Burundi, Force de Défense Nationale du Burundi. Muri bo harimo Gilles. Uyu ni umusore wakubititse bikomeye bamugaragaje ngo nk'umusore mu bibakobogo, ariko wabonetse iwe mu rugo cyangwa se basanzwe mu rugo mu by'ukuri ngo urugo rwongeye kubakwa no gusanwa, ngo ariko ngo yarakomeretse arashwe nyuma y'uko ngo ibisasu bimuguyeho mu mirwano yabereye muri uyu mudugudu atuyemo. Akavuga ko ngo yajyanywe kuvurirwa mu Burundi n'ingabo zaho, ati narakomeretse ndashwe. Ubona ko amagambo avuga rwose abihaswe, ati narakomeretse ndashwe. Hanyuma mu by'ukuri ati abayobozi b'u Burundi bampaye ubufasha bangeza mu bitaro mvurirwayo amezi 3 nakize. Ati nakize bansubiza hano iwacu. Niko asobanura atuje ngo yicaye ari kumwe n'umuryango we. Noneho ubwo buhamya bavandimwe ngo bwashimangirwa n'abandi baturage bavuga ko ngo yajyanywe anyuze ibaraka kugezwa i Bujumbura aho yavuriwe. Ubu ngo yarakize kandi avuga ko ntabwo bafite, anashimangira ko icy'ingenzi ari amahoro mu karere. Icyo dushaka ni amahoro, atabafite ijambo bose bagomba gukora uko bashoboye ngo intambara ihagarare mu by'ukuri. Ariko wareba ugasanga uyu muntu koko yaravurwa. Donc nayibabwiye hatangiye propagande ku ruhande rwa guverinoma ya Kinshasa ndetse no gutanga itegeko. Uruzinduko rwa Jacques Kongolo mu bibogobogo
rwasize atanze itegeko ku banyekongo b'abanyamulenge ngo kugaragariza urukundo leta. Muze kumbwira ibijyanye n'urukundo leta yagaragarizwa byava kuki, rwava kuki? Murabizi ibikorwa bya guverinoma, murabizi ibikorwa bya ziriya ngabo za leta n'abambari bazo b'abazalendo na FDLR na coalition yose muri rusange. Urukundo Jacques Kongora asaba abanyamulenge hariya mu bice bya Kivu y'Amajyepfo ngo bakwiye gukunda leta, rwava kuki? Urwango bakwiye kwanga MRDP turwaneho ibarwanirira umunsi ku munsi na M23 bavuganira, urwo rwango rwava kuki? Ni munyemere dusangira ibitekerezo. Iyi rero ni nayo nkomoko y'izi propaganda ziri gukorwa, hagafatwa bamwe mu bashonje b'abanyamulenge batinya ko bicwa bagafatirwaho imbunda bagategekwa kuvuga ibintu bisa nkaho biha guverinoma Kinshasa ikuzo. Byumvikane cyane. Reka tuva aha ngaha turebere hamwe n'andi makuru ari kuvugwa. Murabizi ko izi ni updates. Hanyuma reka mbabwire ko u Rwanda na Botswana byahuriye ku meza y'ibiganiro. Ibiganiro byagize mu by'ukuri umusaruro ufatika hagati y'ibihugu byombi. N'ameza y'ibiganiro nyuma imbere gato y'uruzinduko rwa Perezida Kagame habayeho ibiganiro hagati y'abayobozi bakuru ku ruhande rwa Botswana n'u Rwanda bahuriye mu biganiro kwishoramari n'ubucuruzi mbere y'amasaha make ngo Perezida Paul Kagame agera uruzinduko muri iki gihugu. Ibi biganiro byahuje impande zombi byatangiye ku munsi w'ejo byari kuwa kabiri tariki 5 Gicurasi ndetse byakomeje no kuri uyu wa gatatu tariki 6 Gicurasi. Ku ruhande rw'u Rwanda byitabiriwe n'abarimo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Ambassadeur Olivier Nduhungirehe n'umuyobozi wungirije w'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB Juliane Muganza, hanyuma abari muri guverinoma ndetse n'abahagarariye abikorera. Ibiganiro byabaye ni ibya kabiri bya komisiyo y'ubutwererane ihuriweho n'ibihugu byombi, byari bigamije kwiga bwa nyuma ku masezerano mashya y'ubufatanye agamije kongera imbaraga mu mikoranire y'ibihugu byombi no kuyagura. Impande zombi kandi zize ku masezerano mashya agomba gusinywa n'amategeko n'amabwiriza bizagenga ubufatanye. Zanaganiriye kandi ku bijyanye no gukoraho gusoresha kabiri ibicuruzwa, ubucuruzi, ubuhinzi ndetse n'ibindi. Muri 2019 ubwo Perezida Kagame yasuraga Botswana nibwo hashyizweho iyi komisiyo. Uruzinduko rwa Perezida Kagame rero muri iki gihugu biteganyijwe ko rutangira kuri uyu wa gatatu, arahura na Perezida wa Botswana mugenzi we Jideo Boko, aho baganira ku bijyanye n'ikoranabuhanga mu bucuruzi, ubukerarugendo, gukora inkingo z'amatungo, ubwikorezi n'ubufatanye mu bucuruzi bwa diama ndetse n'ibindi. Biteganyijwe ko impande zombi kandi ziri bushyira umukono ku masezerano atandukanye arimo y'ubucuruzi n'ishoramari, gukorana ukw'ibigo ndetse n'ajyanye n'ubufatanye hagati ya RDB n'ikigo gifite inshingano nk'izayo muri iki gihugu cya Botswana. Hanyuma reka dusoreze kuri iyi nkuru. Umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Mubaraka Muganga yagiranye ibiganiro n'umugaba mukuru w'ingabo za Turukiya General Selçuk Bayraktaroglu. Ni ibiganiro byahuje aba basirikare bakuru bombi b'ingabo z'ibihugu byombi byabaye ku munsi w'ejo ku wa kabiri tariki 5 Gicurasi 2026 Istanbul muri Turukiya. General Mubaraka Muganga rero ari muri Turukiya aho yitabiriye inama n'imurikagurika ku bijyanye n'intwaro n'umutekano izwi nka Saha 2026. Saha iyi ni gahunda y'umurikagurisha yatangijwe na leta ya Turukiya igamije kumurika cyangwa se kumurikira amahanga zimwe mu ntwaro zikorerwa muri iki gihugu, kimwe mu bihugu bikora intwaro zikomeye ku isi, kumurika ikoranabuhanga mu bijyanye n'umutekano ndetse n'isanzure. Uyu mwaka rero yatangiye tariki 5 Gicurasi 2026. Turukiya yiteze kuyikuramo amasezerano afite agaciro ka miliyari 8 z'amadolari y'Amerika. Nihigeze hatangazwa ibyo abasirikare bombi baganiriyeho, gusa General Mubaraka Muganga yitabiriye inama y'imurikagurisha. Iyi nama n'imurikabikorwa mu gihe u Rwanda ruri mu bihugu bisanzwe bikorana neza na Turukiya mu bijyanye n'umutekano. Perezida Kagame aherutse kugira uruzinduko muri iki gihugu muri 2025. Kimwe mu bikorwa yasuye ni uruganda rwa Ozdemir Bayraktar Technology Center rukora ibikoresho bya gisirikare birimo na drone zifashishwa mu ntambara.
Muri uru ruzinduko kandi u Rwanda na Turukiya byasinye amasezerano y'ubufatanye mu nzego enye zirimo itangazamakuru n'itumanaho, iperereza ku mpanuka n'ibibazo bikomeye by'indege za gisivile, radio na televiziyo n'ikoranabuhanga mu gisirikare. Icyo gihe Perezida Kagame yavuze ko isinywa ry'ayo masezerano y'ubufatanye ryerekana ubushake bw'ibihugu byombi bwo kurushaho gufatanya. Yagize ati ni ikimenyetso ko u Rwanda na Turukiya byose birajwe ishinga no gushaka amahirwe y'ubufatanye. Isinywa ry'aya masezerano ni ikimenyetso cy'iyi ntumbero dusangiye mu kurushaho gufatanya. Kuva muri 2013 ndetse no muri 2014 ibihugu byombi byafungura ambasade. Umubano w'u Rwanda na Turukiya wakomeje gutera imbere umunsi ku wundi. Ngaye nguko rero reka mbashimire cyane kubana natwe muri izi updates cyangwa se muri amakuru yo kuri aya manywa yo kuri 3 tariki 6 Gicurasi 2026 5 kuri 5 hano kuri Ibakwe Media TV. Turakomeza kubana.